indi bivuyemo ya ari umugabo wagukubise umugeri, ari umugabo wankubise umugeri kuko nge nashakaga gusohoka mva mu rugo. Abantu bashobora kwibaza ngo mbese kubera iki Vestina yasenye urugo yego, kandi yarakuza asenga ari umunyamasengesho. yego, impamvu nasenye urugo ntabwo ari ubusambanyi bwansenyeye, si nuko ndi umugore mubi, yego, si nuko hari n'ibyangombwa ntujuje. Ibyangombwa by'ubugore ndabifite byose, yego, aho biva bikagera. Ibyangombwa byo kuba umugore yego, ndabifite. Ikintu cya mbere cyansenyeye rero urugo, natangiye ubwo ngubwo ndamubwira ati nge ndagiye. ariko umubwira icyo gihe akimara kugukubita umugeri ndikavamo wahise umubwira ngo ntabwo icyo gihe namubwiye ko ngiye, ahubwo mbere y'uko ankubita umugeri kwihanganira wa mwana w'umukobwa byarananiye. ubaha ndi kubwiza abantu kuri banyumve bumva ukuri kwanjye. Hari benshi naje hano ku mihanda barantuka, ariko ntabwo bigeze bamenya ukuri kwanjye. bivuze ngo wowe washakaga kugira ngo wihanganire mukeba wawe n'ubundi mwabanaga mu nzu, yego, kugira ngo uhamusige wigendere. njye nashakaga kuhamusiga kuko uko yamurebaga, uko yamufataga, uko yamuhamagaraga mu ijoro, ubu byumva buno narakuze ndi mukuru. Yego, ubu byumva nge numvaga harimo ikindi kintu, baba barahuye bakarebana ukuntu, bagahoberana ukuntu, urukundo ari rwose banakorana, bakazamuka mu kazi bagiye ku kazi, ukabona ni umugore n'umugabo, ahubwo ukabona ngende nyakatsi mu butambaro, ugasigara wowe umeze nk'umukozi mu rugo, umeze nk'umukozi w'iki wo mu rugo. Byadanje. Cya mbere nta mushahara nemerewe, namaze umwaka wose umugabo atanambwira ati mpembwaya, ari ukwicara niba ari ibyo biro bingaha azanye akabishira aho ngaho, yego, mbaho ngaho. Noneho kugira nkubite umugeri nge narasohotse, sohoka mu nzu ndavuga ati nge nditahiye, ndigendeye, nisubiriye muri geto yanjye. Ndabona iby'urushako nabyo ari nta kigenda. Yego, aho ngaho nibwo yansubije mu nzu ndanga, fata urugi pe, nafashe urugi ndarufata ndarukomeza nshaka gusohoka. We yansubije mu nzu n'umugera nkubita umugeri. Yego, mu wa mugeri yankubise, numve ndababaye cyane. Nuko kubabara hejo bwakeye umugongo wacitse, ngiye kubona mbone ndivuyemo, bankora kiritaje nyine indabara yoze ivamo, indi bivuyemo. Icyo ni icya mbere. umugabo wawe ari gukubise indi ivamo. Icyo gihe kwa muganga mwari mwajyanye n'ubundi? Twarajyanye baramugata ndiri kuvamo yanyu, cyakora ararira ngo umwana wanjye, baramugata uraririra umwana wawe ari heha ya maraso turi gukora kiritaje, umwana utari wakabaye umuntu urarira, urabura kuririra umugore wawe ngo arokoke ave hano hantu, uri kuririra umwana, senga umugore wawe abe muzima kuko abeho bimeze nabi, ameze nabi cyane. Ariko ntiwigeze ubwira muganga ko ari umugabo wagukubise umugeri? Ntabwo nigeze mubwira ko ari wowe wankubise. Nge nakuze numva ko ibanga ry'urugo uba ugomba kuribika. Nkura imyaka 8 irarangira umugabo anyikubitira, ariko mbika ibanga ry'urugo. Nge numvaga ari ibanga ry'urugo ngomba kubika cyane, yuko numvaga ko nanabishize hanze akagira ababimenya bigasakuza, naba nsebye. Ndi umukozi w'Imana, nabimiriyemo imbere, ndabimira nta muntu wigeze amenya ibyanjye by'urugo rwanjye. Aho ngaho rero umugabo twaje gutandukana ejo bundi, kanihutisha ikiganiro. Oya wikwirukanka, reka tuvuge story neza nta kibazo dutuje. Yego, aho ngaho mukunkubita umugeri indivuyemo twaratashye. Yego, tumaze gutaha wa mukobwa ba mu rugo, ikintu nakoze Yego, nagiye Kanyarira hari hakigendwa, njya gusengera wa mukobwa kugira Imana imuha umugabo. ndamusengera yenda naza ndamubwira nti Imana iguhaye umugabo. Ni koko Imana isi binyumvira imuha umugabo, ariko mu kumuha umugabo abantu bacuditse, abantu bakoranye kiriya gikorwa mpuzabitsina, bajya bavuga ngo aho yaciye nta rwango. Ntabwo haca urwango pe, ni nako kuri, niko kuri, ntimugahakanya abantu. Koko se nibyo? Nibyo, aho umuntu waryamanye n'undi barashwana bagatukana, ariko ngaho yaciye ejo yamubona ahantu runaka, amarangamutima arongera akazamuka bakiyibutsa bya bintu. Yego, uko niko nagize urugo rubi. Umugabo arongera nyine bakomezanya na wa mukobwa. Bivuze ngaho yaciye ntihaca urwango. Nyagasani,
aho yaciye ntihaca urwango. Yego. Nakuze numva nabyirutse maze kumenya ubwenge, numvisha bavuga uwo mugani nkayoberwa ari ibiki, nkagira ngo naho inka yaciye. Ujya winukira. Tuvugishije ukuri ruko ariko kanumve ndanukara se ko ntabyumva basi se ninde muntu wanyumvira ruko kujya unsuzura wumva nuka, nyamara ndahumura ahubwo cyetse niba mbyitiranya nge ndikumva kanumve no mu kwaha ndahumura ntabwo nuka. Urahumura ukuntu mwumura ndahumura byadanye. Niba ari umuntu wa mbere uhumura ni Vese, genda humura urahumura. Hanyuma rero ndagira ngo ubwo bumva nahumuye bakavuga ngo ndanuka. Ngo noneho ndagira ngo uze kutubwira ahantu ibintu byavuye byo kugira ngo bakuvuge ko unuka. Ariko reka nkubwire, ariko hari ikintu kimwe maze no kwakira bwa mbere nza hano kuri kamera. Ese n'urwango rw'abantu babakwanga. Hano ashobora kuza umuntu yaranagusabye ukamwima, sinzi ngo wanabyanditse, yaragusabye ukanamwima. Yego. Agahita avuga ati dore cya gisenze ahantu kigiye n'ukuntu cyanyimye. Cya gisenze ahantu kigiye n'ukuntu kinuka. Ati dore cyagiye kuri kamera cyaranyimye kanjye harabike ko kinanuka. None umuntu ashobora no kukureka ati harara ahita ahakura abagabo. Sibyo? Hari ukubona akavuga ngo ubwo ugaragaye ugiye kwicuruza, agahita avuga kuje kuri, agahita guteraho comment mbi kugira ngo uwari bukuvugishe uwari uri bukubwira utuntu twiza dukupa avuga turi muntu bavuze kanuka. Ngewe nukuri nabangiriye ishari, ngewe Vese ntabwo nuka habe na kirazira. Ntabwo nuka. Kirazira sinuka. Habe do no mumenya. Mba naboroshe sinuka mu kanwa, sinuka mu mazuru, nta hantu nahakeya nuka. Ubuhumekero bwanjye bwose ni normal. Ni normal. Agasani. Ni normal. Yego. Hanyuma Vese ubundi iriya ndwara yo kumva unuka. Ngo nukunuka igikara ni iki? Babyita igikara. Yego, kunuka igikara. Ubundi iriya ndwara iva hehe mbere yuko tuza kwinjira ku muntu bavuze ko anuka? Iriya ndwara ibaho. Hari abantu banuka mu mazuru babaho. Yego. Mu mazuru? Mu mazuru. Ukanuka mu mazuru? Umuntu akanuka mu mazuru. Hari abantu banuka mu kanwa, nk'umugenzi umwana w'umukobwa. Kubera ukuntu yanukaga mu kanwa, kwabaga ari uguhora ahekenya ibintu by'amashikarete. Sibyo? Ukumva umwuka we niyo yaborosate, ukumva umwuka uranuka, akumva nuka mu kanwa. Hari n'undi unuka mu mazuru buranu uburwayi. N'uburwayi nubwo bavuga ngo barabiroga, ntabwo babiroga. Hari uwo baroga igikara. Sibyo? Yego. Igikara gitandukanye n'ibindi bindi. Hari uburwayi umuntu avukana. Umuntu akarwara ingese mu bwonko. Nge navuga ngo irani nk'ingese. Ku buryo umuntu yumva umwuka usohoka mu mazuru hanuka. Kirani ikibazo cy'uburwayi yavukanye. N'ingese ari ingese mu bwonko. Naho ngo ingese iyo yaraje nko mu bwonko hari ibintu runaka binuka, ukumva umwuka w'umuntu. Uzarebe kumbeho imvura yaguye, uzagire gutyo uzabona burya no mu mazuru havamo umwotsi. Uramwotsi. Rero uramwotsi hari abawugira anuka. Hari umuntu uguhumurira yaseka, mwavugana ukumva kukake ko mu kanwa. Ni keza. Kumva ni keza karahumura neza. Ariko hari n'undi uvuga ukamenagurika umutwe. Muri kwasiteri tugendamo uzabyumva ahantu hari abantu benshi ntihabura uruntu. Ahari abantu benshi ntihabura uruntu. Ahari abantu benshi ntihabura. Ahari abantu benshi ntihabura uruntu. Uzabyumva. Rero irani indwara hari uwo babiroga, hari nuba yarabivukanye ari umwana ntibabimuvuze, akabura umukurikirana, akabura n'umubwira kwanuka, akabura umubwiza iki ukuri ngo amugirire impuhwe, amujyane amubwira ati jya kwivuza, kuko abantu muri iki kinyejana iyo akubonye akantu kabi aravuga ati awa, akakagira ibanga, akanga kukakubwira kugira ngo ejo utakivuza bityo kakubera ikibengero. Yego. Ujye abantu bakwanga kubera ko kantu. Yego. Abantu bakwange kubera ko kantu. Avuga turi mwiza ariko nuka mu kanwa nta kibazo. Ngo umukongo uko sinzabikubwira. Akaba ari inshuti yawe. Umuntu akaba ari inshuti yanjye. Yego. Cyangwa inshuti yawe. Yego.
ukaba uri mwiza utsapa wambara neza uteye neza uri mwiza ariko ukaba ufite defo yo kunuka mu kanwa akavuga ati umva sha nubwo uri mwiza nubwo umeze uku ariko unuka hehe unuka mu kanwa cyangwa unuka mu mazuru cyangwa unuka mu kwaha mbese uranuka akabiguhisha akanga kukugira inama kugira ngo ejo utivuza ukaba umuntu normal none ukuzuza ubwiza budasanzwe kayika inkoni zambayeho nihahamuka njye nari mfite ihungabana ku buryo ntasuhuzaga n'umuntu w'umugabo umugabo wanjye yarampfuhiraga ku rwego adashaka ko nkoramo inzira naba ndi kuyinyuramo ari inzira ntoya atari kaburimbo inzira ntoya naba ndi bubone ndi buhuriremo n'umuntu w'umugabo umuntu w'umugabo wenda ansi tuziranye namusuhuza abo usenga budasenga iyo nzira nahitaga nyikwepa kugira ngo umugabo ataza kuba yabona ko nasuhuje n'umugabo inkoni zikanyiyicira nakuze ntasuhuje umugabo nakuze ntasuhuzanya ndi umukobwa ndinda nshaka nirinda abahungu icyo gihe nirinze abahungu ku bw'agakiza gakomeye nari mfite kuvuga ngo ejo hatagira umuntu ntera inda ndi n'imfubyi nkabura n'iyo nyijyana icyo cyari icya mbere kindinda ikindi ejo hatagira untera inda umwuka w'Imana agaseba itorero ry'Imana rikajyaho igisebo ibyo byose mbyirinda nshatse n'umugabo inshuti nari mfite baba abapapa bangiraga inama baba abasore basanzwe twasenganaga icyo gikundi abo bose yabaciye mu rugo rwacu n'abagore baca mu rugo twakuze dufite urugo rutagira abashyitsi rutagendwa kubera umugabo akavuga ati abagore barakuganiriza bakwangiza imico mibi abagabo nabo bazagutereta yego arushaho kugenda ankinga kujya mu bantu kugeza ubwo gukora byabaye ikibazo nkimara kujya gukora nabwo ankura nyine mwako kazi uko nababwiye ejo bundi rero barikoza aragenda none ko yagiye ndagira ngo abantu bangira inama uyu munsi wa none yaragiye mu ibyo byumweru bitatu aragaruka duhurira ahantu turicarana njye nawe ambwira ngo yavuye mu rugo aragenda mu byumweru bitatu arongera aragaruka yaragiye utazi aho yagiye atanakubwiye habe na hato yarazinze igikapu ubona aragenda agarutse agaruka mbona yarabaye nabi yarabaye nabi yego tavuga se ko ameze nabi byagenze gute arangije noneho kuko we yakundaga kumbwira ati wowe isi zakubona isi zakota akunda kumbwira amagambo mabi afite target yahoraga ambwira kazanta kagenda kambwira ati wowe nzaguta isi kote izakota yego ariko kubwira akaba ari kwambwira kandi ubwo bose yambwiraga ngo isi zanyota ngo azanta ari uko mugiriye inama nkamugani dukora uku tugira uku yambwira ati ndashaka ko wicara ukarera abana ntabwo nshaka kureresha abana umukozi nkabaga ati umukozi yarera abana nti n'abana baba minisitiri barerwa n'abakozi ariko ibyo yabikubwiye nyuma y'uko agarutse ibyo ngibyo yabimbwiraga mbere ataragenda muri uko kugaruka kwiwe yagarutse numva narakomeretse ruku mfite igikomere ndamureba ndavuga ati dadi watinyutse kuntana abana uzi ko ntafite mama ntafite data ntafite nyogokuru ncira abana uratinyuka urabata uratinyuka unta mu bukode mu nzu y'abandi yego ndabimubwira atumbabarire namabwire bambwiraga ko aho uri gukura amafaranga ari mu bagabo kuba wagiye gucuruza ariko nukanicuruza ibintu nk'ibyo ambwira ngo namabwire ariko yumviye amabwire ese none buno ko wabyumviye uyu munsi wa none ni igiki kiguteye kumva atari amabwire ati nyine nkurikije uko nakwishakiye ninjye wagushatse ibyo utakoze uri umukobwa ntabwo wabikoze uri umugore naje gusanga ari amajwi y'abantu bashaka kudutandukanya aramubwiye nti rero genda nzabitekerezaho niba ari ihungabana mfite abantu bangira inama naryama nkabona agiye kunkubita ishoka icyo gihe twaragiye mubwiye ko agenda ko nzabitekerezaho ko agomba kugaruka nzabitekerezaho iryo joro ndyamye mpishurirwa nkubitisha afashe ishoka gutya agiye kuyinkubita bivuze ngo buretse gato bivuze ngo umugabo yaragiye aragaruka aje kugusaba imbabazi ko agaruka
nyuma yaho arongera aragenda, ariko mbere y'uko agenda mu bwenge uzabitibanza ubitekerezeho, uruta gukubita ishoka. Yego, nyagasani, ndota nkubita ishoka. Ikindi gihe nabwo mu yindi minsi ikurikiye ndota agiye kunkubita icyuma, abantu barakimwaka, ngo ahubwo we mbona abantu baramukubisa araraba. Urumva, ibyo ni ibintu nagiye ndota kuri we. None bya bintu narose abantu bangira inama, niba ari satani, niba ari iki, niba ari Imana imburira, bangira inama. Ibyo bintu nagiye mbona, aho ngaho nibwo namuhakane, ndamugana ntabwo nzabana nawe. Ndamuga ati uzishakira undi mugore. Ariko ni umugabo w'isezerano. Ni uw'isezerano, twarasezeranye mu rukiko no mu rusengero ahantu hose. Yego. Ndamubwira ati wowe uzishakira undi mugore, njye ntabwo nzongera kubakana nawe. Nuko umugabo arangije nyine akantuka, namubwira gutya akantuka ibitutsi, ngo abakurongora, ngo ndabazi, ngo gutya, agahita ambwira abandongora. Iyo namuhakaniraga ko ntazongera kubana nawe, itagambwira ati abakurongora ndabazi, bamwe agafata n'amazina yabo akayavuga. Nkumva nyine ari kuvuga abantu twagendanye, n'ubundi abantu nakuze ngendana nabo dusengana, akavuga ko nyine ngo ati barasenga, ati jya wivuga ubwawe, ntukavuge ngo barasenga, ati basenga ibiki kari abapagane. Ngaceceka. Aho ngaho rero twagumye muri ubwo buzima, twavugana akantuka. Urumva yari yantaye mu nzu y'abandi, asiga foto y'ibikoresho bimwe, arabifotora, ibindi arabijyana, asifotora ibyo ajyanye. Yambajije intebe, urumva akazu nagiye kubamo ntukajyamo intebe, narazigurishije zimfasha kwishura inzu yo tugiye kubamo. Izo ntebe n'akabati, akabati ko yigeze anakamenagura, arakajonjagura, karimo ibirahuri, barabituraguritsa kubera umujinya, yankubise urushi, ahita asohoka ngo agiye kwiyahura, amenagura n'akabati asiga kamenaguye. Ngiyi niyo nzu nagiraga, ye papa arakamenagura, nakagurishije nta n'ibirahure bikibamo. Akubwira ngo iyi niyo nzu nagiraga? Ngo niyo nzu yari afite, ye papa arakamenagura, ahita agenda ngo agiye kwiyahura. Uyu munsi wa none rero mwirukaho, vuga nti mu ntabara umugabo agiye kwiyahura, abantu baramugarura, ati wa mugabo bigenze gute? Abantu bageze mu rugo, ati wa mugabo kukumenaguye aka kabati, bivuze ngo uyu mugore y'umushikira niwe wari kumenagura. Uyu munsi wa none rero umva ikintu kiriho ruko. Abantu bangira inama, sinanze kubaka urugo. Imyaka yanjye abantu barayibona, sibyo? Ko biri kose ndakuza, ariko ntabwo ndasaza cyane ku buryo nta kubaka urugo. Ese mfata umugabo tubana, ari kumbwira ngo muri iyi Noheri, kuri iyi Noheri arashaka ngo kugaruka mu bana. Yagiye afite akazi, nta n'akagifite, yaragatakaje. Uyu munsi wa none nta kazi afite, bivuze ngo arashaka kuza aba ari njyewe umutungana n'iki n'abana, gutyo nyine ngomeze nshakisha ubuzima. Ejo nibyemera kuri we akabona kandi kazi, azanyicaza mu rugo cyangwa nante. Ibyo ni byo rujijo mfite. Hanyuma nkibaza ngo uyu mugabo wambwiye ko kuri Noheri ashaka kugaruka mu bana be, kuri iyi Noheri areguwe, ejo bundi niteguye umugabo, ese nsubirane nawe nanga se mureke akomeza inzira ze, cyane ko ntagisha. Ariko wavuze waje no kuvuga ko kuri Noheri y'ubushize n'ubundi ngo yari ahari. Kuri Noheri y'ubushize? Noheri y'ubushizeho, Noheri y'ubushize ubundi mwari mwarashwanye ariko ataragenda. Twarashwanye, niba yari yaragiye ntabwo mbyibuka, ariko ndumva twari turi gushambagurana, ntabwo mbyibuka neza. Ariko kuri iyi Noheri arashaka yuko ngo kugaruka hehe mu bana be, ngo amfashe kurera iki abana. Mu kumfasha kurera abana nta kazi afite. Ese ntari bunce ku nshuti nanone zanjye, ntari bwongere kunkingiranira mu rugo? Ese ntari bwongere kunkubita ati iyo uvuye gushakishiriza ubuzima ni uburayi uvuyemo? Icyo ni ikintu ndi kwibaza. Ese yarahindutse muri iki gihe amaze kingana n'umwaka tutabana, yaba yarahindutse? Ibyo bintu bimbereye ihurizo. Umutima umwe uri kumbwira ati ubaka urugo, subirana n'umugabo. Undi mutima nkagira ubwoba, wa muntu ugira kamere, icyo afashe arakigukubita. Nkibaza ngo nsubirane nawe nkora iki? Abantu bangira inama, icyo kintu ndumva
ntaracyakira ndi kubitekereza n'umutwe kandi. Yego. Bivuze ngo abantu bakugira inama bitarakomera, ndetse we ku giti cyawe se ahubwo we wumva koko wumva mwasubirana cyangwa wumva udashaka kongera gusubirana nawe? Umugabo yantaye kugeza izi saha ntawe uzi uko umwisengeneza we ariho ameze. Ntawe. Kuva umugabo yagenda nta mwene waba urampamagara ngambwira ati twamenye ko umugabo mwatandukanye kandi barabizi ko twatandukanye, barabizi. Ese uyu muryango utankunda ngo unkundire abana mukomezemo, cyane ko niyo narwanaga ishaka bavugaga ko abana ngo bagomba kurindira imyaka 7 yagera akaba aribwo bajya mu wa mbere kwiga, ngo amafaranga ntiyazaboneka. Bajeraga urugo rwanjye bafite izabo ngo akaba aribo bayobora urugo rwanjye, bashiki biwe nibo baruyoboraga. None ngiye navuguruza umugabo akabwira bashiki bati umugore yabyanze, abana yabashize mu ishuri. Yego. Hanyuma yenda tuvuga urugero rwa hafi. Wavuze mu kiganiro cya dutangira, wavuze yuko yakubuzaga kujya mu kazi, yakubuzaga gukora akazi. Yego. Akavuga ati ntago nshaka ngo ujye mu kazi utazagenda uca inyuma cyangwa se ntazareresha abana banjye umukozi. Yego. Ese nta mpungenge ufite ko naramukaje umvishe ko nta kazi afite? Yego. Ubu nta mpungenge ufite ko naramukaje noneho azahita akubwira ngo ntago nshaka kuzongera kuva aha ngaha, nta kazi afite? Niwe wenyine uzaba ufite akazi. Wavuze ko nako kazi ufite kadafatika. Ntabwo gafatika. Ntabwo bufite ko naramuka aramutse aje ukamwemerera akagaruka mu rugo ko yazakubuza akazi noneho mugahita mwicwa n'inzara burundu? Ubwo icyo kintu rero nicyo kiri kuntera ubwoba, nkanatekereza ngo uyu mugabo unyishuza intebe anyishuza nk'ubu ngubu intebe ngo nagurishije. Yego. Kandi nakuyemo amafaranga twimura. Icyo gihe nari umushomeri nta naho nakura 1000 mfite. Narazigurishije nkuramo amafaranga yo kwishura inzu. Yego. Hanyuma aracyazinyishuzana n'izi saha arwaye inzigo yazo. Turaganira tukaganira twakundanye, wumva yabaye muzima. Mu kanya gatoya agahita ambwira amagambo amwe ancaririye, nkumva ubwoba buramfashe, nkumva kagifite mu mutima mubi. None ejo bundi yambwira ati ndaje nje mu bana banjye ndashaka ko twongera tugasubirana. Nyuma yaharangije ngo ari kuzihana ibyo wakoze byose. Ariko akubwira ngo uzihana, ngo nge ndabizi ngo uzihana, ngo do akirahira mu izina rye ngo nukuri kw'Imana uzihana. Uyu mugabo bivuze ngo yampfuhiraga turi kumwe umunsi ku munsi. Uyu munsi azi ko maze umwaka nibana azaza mbarira abagabo bangana ikimaze kuryamana nabo. Niho hahandi azaza avuga ati uba abagabo mwaryamanye sinzi umubare wabo barondora ubashira. Ariko akubwira niko azambwira. Nibyo ngende gutekereza. Bivuze ngo naramuka agarutse azakubaza abagabo bose mwaryamanye. None atangiye kunyatuza ibyaha ntakoze atazi nanakoze. None ngewe burankunda. Bivuze ngo icyaha cyambere yakubwiye yagushinjije ngo warasambanye. Anshinja ko nsambana. Yego. Urumva kanshinja ko nsambana. Ikindi nanshinja ngo ndikinisha. Umva ibyo bintu ambwira. Ariko akubwira ari umugabo wawe. Ari byo ambwira ngo yabuno ngo yagiye mu kirokore. Uno yafashe Bibiliya ngo yaragiye mu kirokore. Yego. Hari n'abahanuzi ngo bamuhanuriye ko mfite umwana nasize ngo iwacu kandi aho iwacu ntaho. N'uwo mwana yanshatse umugabo wanjye ubwo arabizi yazana aha ngaha akabivuga, niwe wanshatse niwe mugabo kuva mvutse. Nabonanye nawe. Cyakora ibyo byarabimbwa arambwira ati umuhanuzi wabimpanure namucyahiye kurambwira ngo uwo mugore yari afite umwana iwabo. None ndamubwira nti wowe rero nujya ujya gusenga ntukabaha ibyifuzo byanjye. Ujye ubabwira uti ngewe mu nsengero mfite icyifuzo gusa. Ntukababwira ibyo kuko iyo ubabwiye dataye zanjye ukababwira ubuzima twanyuranyemo ukababwira kuri gushaka kugaruka mu rugo nkanga, bahita bimagine uwo mugore uri kwanga ko umugabo agaruka kafite n'umwana no hanze, bakimagine ibindi bakabiguhanurira. Impungenge mfite uyu munsi wa none nuko azagaruka noneho akubita mu cyicu akavuga ati aho kugira uyu mugore bamurongore kamwice birangire kuko we yakunze kumbwira ko azanyica. Yego. Yakunze kumbwira ngo aho kugira ngo mpfe ndi umusambanyi ngo nsambane ngo yaranyishakiye ari we mugabo tuziranye ndisugi ngo mu kimwe azanyica ngo mbone ubugingo ngo we ajye kurya impungure mageragere ngo ariko ngafashe Imana kunyura ngo anyure ntiyandaritse. Ariko nge ndumva rero umuntu wakubwiye ko azakwica akajya kurya impungure mageragere ndumva atari ngombwa ko ngiye musubirana.
nanjye ku bwanjye mba numva atari ngombwa ko niba umuntu yarakubwiye ngo ntabwo nshaka ko ukora akazi, yego vayo wicare mu rugo, yego genda muri mu comment baze kutubwira nuko babyumva nabo, ariko ngiye ku giti cyanjye ndumva sha wifatira umwanzuro ukwiye rwose. ubwo rero ubwo nibwo bwoba mfite, uyu mwaka nsubirane n'umugabo. Bivuze ngo ufite ubwoba ko yaza ramuka agarutse akaba yakwica cyane, kuko ifuhagira ryo rirenga imbago, rirenga ibikenewe. Rero nkibaza ngo none azamerera nabi, yasize ndi umwadeperi, uyu munsi wa none ntinkiri umwadeperi, we aracyari umwadeperi. Ese azaba umwadeperi nanjye mbe wenda umwangirikani, bizahurira hehe? Bizahurira n'ahandi azambwira ati subira mu idini, cyangwa n'ubundi abe yamvuna n'akaboko, cyangwa anyice n'ijisho kugira ngo ejo mbure ansigaho icyasha muri makeya, kuko njye ndamuzi. Yego ndamuzi. Ubwo rero sinzi abantu bangira inama, mba mfite ubwoba kujya mu muryango utankeneye, udakeneye abana banjye. Birandushya, birangora. Yego, reka dusoze ikiganiro rero. Nizere ko abantu bakurikiye ikiganiro bakurikiyemo byinshi bigiye bitandukanye, ndetse Yes, reka mbifurize kugira ibihe byiza wowe udahwema gukurikira ibiganiro tukugezaho umunsi ku munsi. Nongeye kuguha ikaze muri iki kiganiro ngiye kugirana n'umubyeyi Vestine. Ndagira ngo wicare utere agatebe kugira ngo tubashe kuba twakugezaho ubutumwa bugiye butandukanye agiye kuba yatugezaho. Vestine, umeze neza? Ndashima Imana. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Umwaka mushya muhire, nubwo tutarawugeramo. Kuri twese twawugezemo arega, harabura iki? Nta kintu kibura urebye. Dufite isezerano ryo kurindwa. Amakuru y'iminsi rero? Amakuru ni meza. Urasa neza cyane. Murakoze. Noneho uyu munsi ndabona waje ugaragara uri mu ishusho y'umwadeperi. Yego. Byagenze gute kugira ngo uze kuza mu kiganiro usokoje gutya? Ubundi baravuga, nakuze numva bavuga ngo amazi arashyuha, ariko ngo ntiyibagirwe iwabo wa mbeho. Amazi arashyuha ariko ntiyibagirwa iwabo. Ni iwa mbeho ni iwabo, aho ngaho ntiyibagirwa iwabo w'iki wa mbeho. Muri makeya ntabwo nakibagirwa ko ndi umwadeperi, ndi n'umwadeperi. Yego, ku giti cyanjye numva ko ndi umwadeperi, kandi none ko umwadeperi ndi umunyetorero. Yego, ntabwo ndi umupagani, si ndi umwadeperi ariko si ndi umunyatorero. Suri n'umunyatorero? Ndi umunyatorero kuko si ndi umupagani. Njye narabatijwe kandi ijuru ryaravivuye. Mu gitabo ndimo nta kintu na gitoya umuntu yakora ngo ankure muri lisite y'ababatijwe. Yego, umubatizo. Narabatijwe na byawe ubwa mbere, njyarwa n'amazi menshi, njyarwa n'umuriro, njyarwa n'umwuka wera. N'imibatizo. Harya ubwo n'umuriro urakubyara? Ukagira gutya. Iyo umuntu avuze ngo yabyawe n'umuriro aba ameze gute, cyangwa se umuntu wabyawe n'umuriro? Yego. Urambaje ngo aba ameze gute? Umuntu wabyawe n'umuriro ni umuntu wabatijwe mu mwuka wera. Umuriro ugatwika ibyaha, ugakongora bya karande, ugatwika imbaraga z'abadayimoni. Bimwe bya byaha wakoraga wumva atari ibyaha, iyo ubyawe n'umuriro, umuriro urakongora, nta kindi ukora. Umuriro wo urakongora, nta kindi. Urakongora ugakuraho ibyaha byose. Uko niko kubyarwa n'umuriro. Yego. Yego, ngayo nguko rero mu bisi yashize waramamagara urambwira ngo ngewe mfite ubuhamya. Misi yashize wagize gutyo urambwira ngo hari ubuhamya ushaka kuza gusangiza abantu, ariko muri ubwo buhamya hakaba ari n'abantu bagomba kuba bakugeramo n'inama kugira ngo izo nama cyangwa se utazisama wasandaye, cyangwa se ukazasanga wakoze ibidakorwa cyangwa se wakoze amakosa. Ndagira ngo rero utwinjire mu nkuru yawe. Yego. Murakoze. Ni ukuvuga ngo inkuru yanjye cyangwa se ubuhamya. Yego. Nakundanye n'umugabo, turakundana, turabana. Yego. Tubana mubwije ukuri,
ariko we hari ukuri yagiye ampisha aguhisha ampisha ukuri kwe akenshi wasangaga ari njye ndi kuvuga ibyanjye njye nkamuha sitori yanjye ariko we sitori y'ubuzima yanyuzemo ntayime ubwe namubwiye aho navukiye mubwira uko nakuze mubwira uko nabaye mubwira uburyo ndi imfubyi mbese byose ndabimubwira arambaza ati se mw'ubwo buzima nta basore mwaba mwararyamanye nabo mubwira ko ari ntabo kandi koko ntabo nigeze ndyamana nabo hanyuma umugabo turakundanye tumaze gukundana we nsanga afite iki inshuti bari basanganywe iyo nshuti yiwe babana mu nzu imwe ariko noneho kubw'uko ngewe nakuriye mu kirokore sinigeze musura ngo menye ahataha nagumije nyine ntashaka ikintu cyazanyicira ubukwe nguma aho ngaho tukavugana kuri telefone twaba gahunda zo gupanga ubukwe twahuriraga ahantu runaka mu kabari tukicara kandi uri umwadeperi ndi umwadeperi akakujyana mu kabari oya ahantu hasanzwe wahafatira iki icyo kunywa niba ari fanta ukayifata kuko nta handi mwaganirira ntabwo twari kuganirira mu rusengero ibyo kubaka urugo hanyuma tugataha ndabyibuka ahantu nari ntuye yarahanyuma arambwira ati ahantu have mva aho hantu njya mu gipangu kubana n'umudamu umwe nkakodesha cy'ababyeyi kugira ngo mva ahantu undi njye nakuze nibanira n'abahungu amaraso yanjye numvaga nishikiramo abahungu n'abagabo nizo zari inshuti zanjye noneho abagore nagendanaga nabo gake gashoboka ariko muri abo bahungu twagendanye twabanye nta n'umwe twapangaga ibyo kuba twasambana oya nyine bamfataga nk'umurokore kandi koko nari umurokore aho ngaho rero we abona nturanye n'abahungu warahamvana arahakuvana yego we nuko ngo yafuhiye abo bahungu muri ghetto nabayemo yahise ahamvana kuko harimo abahungu noneho anjyana mu gipangu cy'umugabo n'umugore kirimo famiye mbaho ngaho iyo yazaga kuhansura ntabwo yinjiraga mu nzu yanjye twaganiriraga ku uwo mudamu iyo tutabaga twagiye gupanga iby'ubukwe bwacu mu kabari cyangwa se mu maresitora hanyuma aho ngaho rero yaransuraga akansura muri urwo rugo mbafata nk'ababyeyi hanyuma ndashingiwe dukoze ubukwe ariko ibyiwe Imana ikajya ibimpishurira ikajya impishurira afite umuntu w'umugore w'inzobe aho nkibaza uyu muntu w'umugore bite namumubwira tukarushaho gushwana iyo nabimubwiragaho mpishuriwe ko ufite umuntu w'umugore bite nari narabuze uwo mbaza amakuru cyane nkimumenya yari umuntu mukuru ubona agaragara nk'umupapa we yari akuze agaragara nk'umupapa noneho ngewe icyo gihe nari ndi umurokore w'umuhanuzi nkabura umuntu mbaririza amakuru yiwe nkabura abantu bamuzi cyakora uwo musore nyine mwakundanaga umugabo twakundanye twabanye nabuze abantu bamuzi nkabura umuntu n'umwe wampa amakuru naragenda nanuka kubwo gukundana n'umuntu ntazi nyagasani mu rusengero ntabwo bamuzi bivuze ngo wakundanye n'umuntu ntazi ntamuzi twahuriye mu cyumba cy'amasengesho ansaba nimero ntangira amubwiriza mu kumubwiriza ambwira ko yankunze murangira umukobwa aramwanga ambwira ko atamushaka amwanga ati ngewe ndi mukuru mfite imbaraga zo kwirangira umugore ariko akubwira yego ati ngewe mfite amaso yo kwirambagiriza hanyuma akubwira ko ari we yakunze aza kumbwira ko ari nge yakunze muri uko kunkunda mubwira ko ntakunditse ndamubwira ati nge simfite uwo kunkorera ubukwe simfite papa simfite mama ngo bankorere ubukwe dore geto nsanzemo ahangaha nimwo napfiriye nimwo nibereye ndindiye kuzasaza nkazabona ubugingo nkazipfira mu rusengero bakandirimbira mbonye ijuru cyane ko ngewe sinari narigeze nisetingamo ibintu by'uko nzashaka nararebaga nkabona icya mbere cyo nta mashuri mfite nkabona nta mafaranga afite mbese nkabona nta kigenda ubuzima nkabona nta musore wanyemera cyane ko abasore babaga birebera ku mafaranga benshi
hanyuma warangije arambwira ati njye ni wowe nakunze, mbwira uranyemera cyangwa ntabwo unyemera. ariko akwibwira. Yego. Hanyuma ndamureba ndavuga se harya ubu ngubu ngume mw'iyi geto ngumemo hano. Mbonye ukuntu yitonda, yari atuje, afite amagambo make. Yego. Ndavuga ati uyu musore kuko ari mukuru, andusha imyaka 10. Andusha imyaka 10 kuko ari mukuru. Nta kibazo, uyu tuzagera kuri byinshi. Kubera ko anakuze mu mutwe. Akuze mu mutwe. Narahigaga niyishurira shamburete yanjye. Yego. Ngahiga nkavuga ati ni impiga nzahiga nawe ahige, nta kibazo tuzagera kuri byinshi. Yego. Naje kumwemera, ndamwemera. Yego. Imajije kumwemera turagiye turabanye, ambaza amateka yanjye yose, ndayamubwira. Maze kuyamubwira, yego, aho ngaho twaragiye turabana, inzu twakodesheje. Tuza gukodesha inzu tuzabana mu nge nawe. Ya nzu twakodesheje nashidutse nuko hari umuryango yaborotse wo muri korodoro. Arawuboroka, mubanamo n'iki n'undi mukobwa. Yari umukobwa mukuru bari mu kigero kimwe. Hanyuma mu kubana nawe uwo mukobwa ndamaza se uyu muryango kuborotse. Aho ngaho twari twashingiwe, twakoze ubukwe. Ndi gushaka ibyumba nyine nashiramo ibishingiranwa gutyo. Mbona umuryango umwe uraborotse. Yego. Nkimubwira gutyo arambwira tumuharimo iki, harimo aha naha runaka. Yego. Ndavuga se wahehe? Ati ni umukobwa dukorana. Ni umukobwa dukorana, ariko akubwira, aba ariko ambwira, ariko ntiyigeze ambwira ko babanye na hehe muri geto. Ahubwo naje kubimenya nyuma ko babanye muri geto. Waramwimura aramutwara. None nashidutse ambwira ati ese namubwiye se none uyu mukobwa ko ari mukuru, kuki adakodesha he akaza gufata inzu yacu tukaba tugiye kuba mu nzu turi babiri? Kuki adakodesha he? Se mupfana iki? Yego. Ambwira yuko ntacyo bapfana, ambwira ko bakorana. Nuko ese none kuki adakodesha? Ngo urumva ngo nabuze aho mushira. We nuko ngo buretse gato tugende inkuru ku nkuru. Yego. Yaguteretaga afite n'undi mukobwa atereta. Yego. Mugiye kwimuka wa mukobwa amushyira ku ruhande, nawe murimukana. Yego. Nyagasani. Amushyira ku ruhande tugiye gukora ubukwe, twe twakoze ubukwe. Yego. Tugiye gukora ubukwe, umukobwa yantanze kugera mu nzu twakodesheje nge n'umugabo. Yego. Nshiduka ahantu nari ngiye gushira ibikoresho hafunze. Umuryango wa korodoro ufunze ubanye. Yego. Ndamubwira se ko uyu muryango ufunze, atangira kumpa nyine izo detambwira ko afite umukobwa babanaga. Ati si mushiki wanjye gusa turakorana. Yego. Hanyuma aho ngaho uwo mukobwa aza kumfata nabi. Nkajya mbona ukuntu bitwaye, yamuhamagaraga saa 8 y'ijoro, isaha mushaki akamuhamagara. None ngiye kugeza ubwo nabwiye umugabo, ndamubwira ati rero ibi bintu ndabona bimbangamiye. Yego. Kuko nari umurokore, nabaga ameze uku, ndi mu masengesho, ibyanjye kwabaga ari ugusenga. Nkurumva umuntu wakuriye mu kirokore. Yego. Ibyanjye kwabaga ari ugusenga, iby'uwo mukobwa sinigeze nanabikontaho cyane. Ntibigeze bitekerezaho cyane. Sinarinzi ngo gufuha ni ibiki, sinumvaga ari ibiki, numvaga ko amategeko yacu y'u Rwanda kwemerera umugore umwe. Yego. Ntabwo narinzi ko umuntu ashobora no kugira undi mugore wo mwibanga. Ni10 bararenga. Agasezerana n'umuntu umwe ariko akagira undi wo mwibanga. Hanyuma umugabo atunga uwo mukobwa mwibanga. Yego. Ariko uzi ko ari mushiki we. Oya, ntabwo yambwije ukuri, ambwira ati si mushiki wanjye gusa turakorana, twanabanaga gutyo tubana. Ariko ambwira ko baryamanyeho, ambwira we ubwo ati twaryamanye ariko twarabiretse. Numve ntabirenze. Ndavuga ati ubwo babiretse numva nta kibazo. Uko ngenda nkurira mu rugo nkabona biri kugenda biba bibi. Ari mu rugo. Yego. None umukobwa igihe cyaje kugera ashaka uwe mugabo. Barakomezanya noneho sasa. Yego. Bagera nubwo baduhimba amazina. Umugabo w'uwo mukobwa hari uko yari yitwa, hari izina yamwitaga. Yamwitaga irihe zina?
amuhimba. Umugabo wanjye yari yarahimbye umugabo w'uwo mukobwa izina, nanjye uwo mukobwa yarampimbye izina. Bari bafite ukuntu batuvuga nyine, batunegura. Ari uwo mukobwa yaneguraga umugabo we, nanjye nyine umugabo wanjye akanegura, baraduhimbye amazina batwuzuriraho. Yego. Ibyo biza gushira, ibyo bimaze gushira, mbaho mu rugo, umugabo namubwira gutya wapi, kugeza igihe umugabo yari afite akazi keza, akorera amafaranga meza, akaba ari wa mugabo wihahira. Ari umugabo wawe? Yego. Yewe ntabwo nigeze menya ngo amafaranga y'umugabo arasate. Ngera nubwo ngira akaba nkamuga ati ese buriya abakubona uri kugura inyanya, ibitunguru bagira ngo iki? bavuga iki? Wenga imiryango yiwe, akaba afite imiryango yaramuga ati umugore ntukamuha amafaranga. Mbese we bamubwiye ko umugore agavura pyeta, ibyo bita gupyeta. Umugore wari wowe ngo uramugavura? Ngo nge nzajya mupyeta nampa amafaranga ngo ajye yihahira. Yego. Ahera ubwo yihahira, namaze imyaka 8 mu rugo, ntazi uko amafaranga y'umugabo asa, ari we wihahira. Ubundi tumubaza ibyo dukeneye, ubundi namubwira ati ibi ntabihari, tugatangira tukavugana nawe, ya mafaranga ya nayo yarashize, atarashize. Amubwira nti rero iyo umugabo agiye ku isoko kwihahira, abakiriya, abacuruzi bamubona nk'umuntu urenze, baraguhenda. Iyo uwo mugabo ugiye guhaha ikintu baragikuba, nyamara ari njye ugiye guhaha ntabwo babikuba. Twebwe abagore badusagurira n'ayiki n'ay'umunyu, mbese twebwe abagore hari ibintu badukaturira. Yego. Ntabwo baduha ku biciro bihanitse nk'ibyo bagahaye iki umugabo. Ubundi iyo umugabo aje mu isoko, ari kumuhenda. Abagabo turabahenda, nanjye nacuruje. Iyo umugabo aje uramuhenda, umubona niba yari 500 aba ari 1000. Aba ari 1000, kuko uri kuvuga uti kansago. Abagabo iyo agiye kwihahira, uravuga uti n'ubundi kamuca ya naya, ayari busagure ntabwo ari buyishurira umwana, ntabwo ari buyaguremo inyanya, ntabwo ari buyagura iki, ahubwo arajya kuyahinda. Uhita uvuga nawe mucuruzi iti kanyamupyete, n'ubundi ayari gusagura nayari bujye guhindaye. Nuko abagabo babafata. Yego. Umugabo turabanye akajya ambwira ko inshuti yiwe ari uwo mukobwa, kambwira ati wowe inshuti yanjye ni runaka, nta n'icyo wakora ngo ntandukanye nawe. Naratuje. Hanyuma bakomeza kukubwira yuko atazongera kuguha amafaranga ngo ujye ujya guhaha, agomba kujya yigira kwihahira. Yarakomeje arihahira. Ibyo ntibyagira ikintu bimbwira nk'umunyamasengesho. Njyewe nari umunyamasengesho iteka, ntabwo ajya yiburira. Arikomereje ngasenga, Imana igacisha mu zindi nzira, nkabona amafaranga, nkabona umwenda wo kwambara, nkabona uwo kwambika abana, mbese tumera neza. Imana irampisha, niko navuga. Yampishe ndi mu rugo rwanjye, sibyo? Irampisha, ba bantu twasenganaga bakamenya ko ndi mu rugo. Umugabo igihe cyarageze ambuza gukora, kuko twamenyanye ndi kuzunguza, ndi gucuruza utuntu mu mujyi, ndi gucuruzayo imyenda y'abana gutyo. Akubuza gukora? Ambuza gukora. Icyo gihe arambwira ati icare mu rugo, nge ngushatse nkuze, ndashaka kubyara, dore inda ya mbere ivuyemo. Iya mbere yankubise umugeri, ari uko mfuhiye wa mukobwa. Buretse gatoya, umugabo yagukubise inda ya mbere, yankubise umugeri wo ku kibuno. Amaze kuwunkubita nk'ejo numva umugongo uracitse. Umugongo ukimara gucika, nagiye kubona mbone ndavuye. Muri uko kuva ndagenda Kacyiru, bankorera kiritaje, baratubwira ati inda yanyu yavuyemo. Indi bivuyemo ya. Ari umugabo wagukubise umugeri? Ari umugabo wankubise umugeri, kuko nge nashakaga gusohoka mva mu rugo. Abantu bashobora kwibaza ngo mbese kubera iki Vestina yasenye urugo? Yego. Kandi yarakoze asenga, ari umunyamasengesho. Yego. Impamvu nasenye urugo ntabwo ari ubusambanyi bwansenyeye, si nuko ndi umugore mubi. Yego. Si nuko hari n'ibyangombwa ntujuje. Ibyangombwa by'ubugore ndabifite byose. Yego. Aho biva bikagera. Ibyangombwa byo kuba umugore ndabifite. Ikintu cya mbere cyansenyeye rero urugo, natangiye ubwo ngubwo ndamubwira ati nge ndagiye. Ariko umubwira icyo gihe akimara kugukubita umugeri indi kavamo,
wahise umubwira ngo ntabwo icyo gihe namubwiye ko ngiye, ahubwo mbere y'uko ankubita umugeri kwihanganira wa mwana w'umukobwa byarananiye. ubaha ndi kubwiza abantu kuri banyumve bumva ukuri kwanjye. hari benshi naje hano ku mihanda barantuka ariko ntabwo bigeze bamenya ukuri kwanjye. bivuze ngo wowe washakaga kugira ngo wihanganire mukeba wawe n'ubundi mwabanaga mu nzu kugira ngo uhamusige wigendere. njye nashakaga kuhamusiga kuko uko yamurebaga, uko yamufataga, uko yamuhamagaraga mu ijoro, ubu byumva buno narakuze ndi mukuru. Yego. ubu byumva njye numvaga harimo ikindi kintu baba barahuye bakarebana ukuntu bagahoberana ukuntu urukundo ari rwose bagakorana bakazamuka mu kazi bagiye ku kazi ukabona ni umugore n'umugabo ahubwo ukabona ngende nyakatsi mu butambaro ugasigara umeze nk'umukozi mu rugo meze nk'umukozi w'iki wo mu rugo bya danje. Cyambere nta mushara nemerewe, namaze umwaka wose umugabo atanambwira ati mpembwaya ari ukwicara niba ari ibyo biro bingaha azanye akabishira aho ngaho. Yego. Mbaho ngaho noneho kugira nkubita umugeri nge narasohotse sohoka mu nzu ndavuga ati nge nditahiye ndigendeye nisubiriye muri geto yanjye. Ndabona iby'urushako nabyo ari nta kigenda. Yego. Aho ngaho nibwo yansubije mu nzu ndanga fata urugi pe nafashe urugi ndarufata ndarukomeza nshaka gusohoka we yansubije mu nzu n'umugera nkubita umugeri. Yego. Wa mugeri yankubise numve ndababaye cyane nuko kubabara nk'ejo bwakeye umugongo wacitse ngiye kubona mbone ndivuyemo bankora kiritaje nyine indabara yose ivamo indi bivuyemo icyo ni icyambere. Yego. Umugabo wawe ari gukubise indi ivamo. Icyo gihe kwa muganga mwari mwajyanye n'ubundi? Twarajyanye baramugati ndiri kuvamo yanyu cyakora ararira ngo umwana wanjye baramugati uraririra umwana wawe ari heha ya maraso turi gukora kiritaje umwana utari wakabaye umuntu urarira urabura kuririra umugore wawe ngo arokoke ave hano hantu uri kuririra umwana senga umugore wawe abe muzima kuko abeho bimeze nabi ameze nabi cyane. Ariko ntiwigeze ubwira muganga ko ari umugabo wagukubise umugeri? Ntabwo nigeze mubwira ko ari wowe wankubise. Nge nakuze numva ko ibanga ry'urugo ugomba kuribika. Nkura imyaka 8 irarangira umugabo anyikubitira. Yego. Ariko mbika ibanga ry'urugo nge numvaga ari ibanga ry'urugo ngomba kubika cyane yuko numvaga ko nanabishize hanze akagira ababimenya bigasakuza naba nsebye ndi umukozi w'Imana. Nabimiriyemo imbere ndabimira nta muntu wigeze amenya ibyanjye by'urugo rwanjye. Aho ngaho rero umugabo twaje gutandukana ejo bundi kanihutisha ikiganiro twaje wikwirukanga reka tuvuge story neza nta kibazo dutuje. Yego. Aho ngaho mukunkubita umugeri indivuyemo twaratashye. Yego. Tumaze gutaha wa mukobwa ba mu rugo ikintu nakoze nagiye kanyarira hari hakigendwa njya gusengera wa mukobwa kugira Imana imuha umugabo. ndamusengera yenda naza ndamubwira Imana iguhaye umugabo ni koko Imana isi binyumvira imuha umugabo. Ariko mu kumuha umugabo abantu bacuditse abantu bakoranye kiriya gikorwa mpuzabitsina bajya bavuga ngo aho yaciye nta rwango ntabwo haca urwango pe ni nako kuri niko kuri ntimugahakanya abantu koko se nibyo aho umuntu waryamanye n'undi barashwana bagatukana ariko ngo aho yaciye ejo yamubona ahantu runaka amarangamutima arongera akazamuka bakiyibutsa bya bintu. Yego. Uko niko nagize urugo rubi umugabo arongera nyine bakomezanya na wa mukobwa. Bivuze ngo aho yaciye ntihaca urwango nyagasani aho yaciye ntihaca urwango. Yego. Nakuze numva nabyirutse maze kumenya ubwenge numvisha bavuga uwo mugani nkayoberwa ari ibiki nkagira ngo nahi nka yaciye. Jewe yabavugaga ngo aho yaciye ntihaca urwango nagiraga ngo nahi nka yaciye. Wewe wagazi uzi ko ari nka yaciye. Yego. Agibaza aho ngaho rero. Yego. Narihanganye mba mu rugo ndubamo ari urugo rukakaye. Umugabo akaduhahira nyine ibyo abonye ibindi nanjye nkiyeranja nk'umukozi w'Imana. Hari abantu bakoreye Imana hano ku kamera barabyumva. Yego. Umuntu w'umuhanuzi hari igihe umuhanuzi yigeze agira amavuta ugatungwa n'ibyo wavuze. Yego. Ibyo ngibyo mbaho mw'ubwo buzima mbubamo ntinabura umwenda wo kwambara kubw'isezerano ry'Imana. Yego.
umwana wanjye ntiyigeze abura umwenda wo kwambara. Narwanaga n'abana banjye. Abantu uyu munsi wa none bajya bibaza impamvu ngo urugo kuba umugabo yaragiye nkaba ndi mu rugo nsa neza, bakabyibazaho. Njyewe ndi mu rugo ndasa neza, mpamvu nsa neza ibyo nkora nta birenze, ikintu kirenze nta birenze uretse ko wenda kuba nkaryamana n'umugabo mu buriri, nicyo kintu wenda cyavuye mu buzima bwanjye, ariko ibindi ni ubuzima amenyereye. Yego, ubundi ni ubuzima amenyereye. Kurera abana banjye ndabimenyereye, kuba ari njye wambika abana banjye ndabimenyereye, kuba ari nanjye ndihira abana amashuri ndabimenyereye, sibyo? Uwo mugore rero ukimara kumusengera mu kiba wawe, ukimara kumusengera Imana ikamuha umugabo, Imana yamuhaye umugabo. Yaje gukora ubukwe, yewe umugabo yanga ko tunabutaha. Nawe reba umukobwa mwabanaga mu nzu, umugabo yanze ko mutahana ubukwe. Yego, igihe kiza kugera wa mukobwa aza no kuvanamo inda, abyara umwana upfuye. Bajya gushingura, umugabo nkamuga ati wareka nanjye nkajya kureba runaka ko yagize ibyago, umugabo akanga konjyayo. yego, Mbese nyine akomeza ampeza mw'ubwo buzima. Noneho umugabo ariko ankubita. Navuga ko uwo mukobwa inkoni zikandya, wamuvuga akagukubita. Akankubita. Gahunda aho ngaho niho yaheraga, kambwira ati sanga marene wawe, wowe uri indaya nka marene, wowe mbese ibintu byinshi. Yego, katangira mbese agafata amazina y'abantu banjye ayavuga nabi, akavuga marene wanjye nabi, bikambabaza. Ariko nyine nkabihisha marene, ndwana urugamba marene atazi, kuko marene ntiyemerwaga. Ubundi umugabo arancyurira ati no mu bukwe mwasize ibi, mwatumye njya mu madeni, ibi n'ibi, byo byose yabintuye umujinya. ariko akubwira mwatumye nzana ba Samusure ntimwabishura, mwatumye mbese yancyuriye iby'amadeni y'ubukwe twakoze. Aho ngaho ndabyibuka. Burya kuva mu cyaro, umwana uvuye mu cyaro, kuva mu cyaro vuba, ubu ntacanganyukirwa umujyi. Yigeze ajya kunsinyisha keredi. We iwe tujya gusinyira keredi. Umugabo wa yagize gutya gusinyisha keredi, yasinyishije keredi muri banki. Imeze gute rero? Yarafite akazi icyo gihe nyine kagira kontara, akazi kiwe. Ufite kontara ujya kwaka keredi ku mushahara, hari amafaranga bagukata ku mushahara. Yego, twaragiye hariya mu mujyi. Nakubita amaso umuntu w'umusirimu, donga ahita ngeze muri banki mbona ukuntu baba bifunze. Ubwoba buranyica. Sinitaye kubaza ngo nsinyiye angahe. Nahise nkubitaho ikaramu ndasinya. Urasinya? Ndasinya ntazi n'amafaranga nsinyiye. Yambwiye ati ni 300 tugiye gusinyira. Icyo gihe twari tumaze kubyara umwana wa mbere. Wa mukobwa nababwiye ko namusengeye, we yagiye ku mugabo wiwe. Ariko ibyo bakomeje gukundanamo ni ibyabo. Twavuze ko aho yaciye adaca urwango. Ibyo ni ibyabo, ubuzima bw'urugo burakomeza. Twaragiye dusenyera amafaranga, nsanga amafaranga twasinyiye siyo. Nsanga nasinyiye amafaranga menshi, nyamubajije inkoni zara. Arambwira ati banki nasinyemo si yawe, n'umushahara bazajya bakata si uwawe, si uwo uyakorera. Ibyo ngibyo ntacyo urugo rwacu rubaho rutumvikana. Agafata amafaranga tukajya gusura iwabo. Twagira ngo tujye gusura iwacu ati se wowe ugira iwanyu, wowe ntihari abasigayeyo, nyamara mfiteyo abavandimwe basigaye n'ibiki, twabasura nabo nta kibazo, bakabona ko nanjye Imana yampaye umugabo. Ariko mubwira ibyo ngibyo ntabyiteho, ntitunagiyeyo. Hanyuma aho ngaho ubwo buzima nabubayemo, mbubamo umwaka wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu. Umugabo igihe cyaje kugera, akazi kiwe karahagarara. Yego, gahagaze ndasenga Imana imuha kandi. Umugabo wawe? Yego, imuhaye kandi. Mu bushomeri twari tumaranyemo igihe, natunze urugo, ibikorwa byose ndabikora, nishurira abana ishuri. Icyo gihe nari ndi gucuruza Nyabugogo, n'utundi turaka mbonye ku ruhande nkajya kudukora. Hanyuma aho ngaho umugabo ntiyigeze abyitaho ko natunze urugo. Akibona akazi, umushahara we wa mbere, yahambiye varize ye aragenda. Yahambiye varize ku kazi wamusengeye, akabona yaramaze igihe
adakora ari njye ntunze urugo nishura n'inzu sibyo nishura n'inzu ariko kugira mve no kwako kazi yabanje kukankuraho yankuye ku kazi aramamaga ati taha wandaya ariko kubwira yambwa ati taha wandaya umugabo wawe yego ati taha wandaya ese kubera iki ndavuga nti dadi uragira namwitaga dadi nti dadi uragira ngo ntahe twicwa n'inzara abana bave mu ishuri umugabo arambwira ati taha nanjye ndavuga nti mu rwego rwo kugira nubaka urugo kantahe numvira icyifuzo cy'umugabo naratashye ngeze mu rugo agashoro kanjye turakarya kararangira ko umaze gukorera yego agashoro nari ifite n'utwo nakoraga turaturya birarangira amafaranga arangiye umugabo nibwo we namusengeye aza kubona akazi yagihembwa umushahara wa mbere yaradutaye aragenda antana abana 3 yego mu bukode inzu twari tuyirimo n'amezi 2 kuko ninjye wayishuraga urumva yarampagaritse ku kazi ngo nitugumane mu rugo twagumanye mu rugo mw'icyo gihe cy'ubushomeri tugumana mu rugo aribwo marene yazaga marene wanjye akimara kuza umugabo kubera ibintu yishizemo ngo marene wanjye hari ukuntu yaba wenyine ngo ari ukuntu urugo rutaguhira bikaba byaba ngombwa ukishakira umugabo wa mbere uwa kabiri n'uwa gatatu bikageramo ibyo bintu rero yarabincyuriye akajya ncyurira tubwo marena aje dore baragutwaye birarangiye neza cyane kuki wagiye kumureba ibintu nk'ibyo ariko kubwira yego hanyuma aho ngaho marene wawe wigeze icyo gihe gukubita umugeri wo mu nda tuzi ko marene byanga byakunda y'urugo rwanze niwe muntu wa hafi ushobora kuba yakugira inama cyangwa se ukabwira famiye yawe cyane ko we nta famiye wari ufite wabwiraga nta papa na mama wabwiraga ariko wabashaga kuba wagira inama yo kuba marene yakugira inama icyo gihe yenda gukubita umugeri inda yawe kaza kuvamo wigeze ugisha inama marene ukamuga ati mbigenze gute ko inda ivuyemo cyangwa se ashatse kunkomeretsa indi kaza kuba yavamo ndabigenza gute nk'umubyeyi mukuru waba waraguhagarariye mu bukwe kubera ukuntu nashakaga kubaka urumva marene we twari twaraganiriye marene yanga umuntu umubwira nabi marene we yaranyibwira ati njye umugabo hagize umugabo umbwira nabi nahita mucika nkigendera ari marene wanjye abimbwira ndavuga ati rero marene yanga umuntu uvuga nabi ko yamucika akagenda ese marene nimubwira ko umugabo yankubise n'indi kavamo marene cyambere cyo arahita ambwira ati va mu urwo rugo ugende kandi njye nshaka kubaka urugo nabayeho rero mbihishe marene narabimuhishe n'umunsi mbwira marene ko umugabo yankubise marene yahise amboroka aravuga ati ejo hatagira uvuga ko urugo rwawe ari njye ndusenye yahise amboroka aragenda araceceka nta nama yindi w'inama yashoboraga kungira kwari ukumbwira ati ruve mu urwo rugo marene umubwiye yuko urugo rwakunaniye wasenye we yahise akuboroka yahise amboroka mubwiye ko umugabo ankubise yarambwira ati mukemura ibibazo byanyu mugende mukemura ibibazo byanyu aramboroka nkura ku murongo yego hacamo umwaka nkongera nkiyunga n'umugabo yakumva tumeze neza akagaruka yakumva birongeye birashwambaguranye iyo natushaga gato nkamena ibanga nkamubwira nti umugabo arankubise yahitaga mboroka nawe ariko ni ibikomere sinamurenganya cyambere yavugaga ati nshatse rimwe nshatse kabiri nshatse kanga ati uyu mwana nagira ikibazo ari njye wamubereye marene baravuga ko muteye umwako kangerageze kwihisha ndebe ko uyu mwana yakubaka urugo rwe bo yiyunge mu byabo nuko nguko njye nabara ko ariko yabikoraga ntabwo yabikoraga kubera urwango rundi ahubwo yagiraga ati kanihisha umuvumo wanjye ejo utamugera kuko nanjye uyu munsi nasenye urugo uwo nabera marene uyu munsi uwo nabera marene akambwira iby'urugo rwe ko rwasenyutse cyangwa ko umugabo ari kumukubita nta nama yindi namuretse kumubwira ati uretse kumuhunga nkavuga ati hatagira ibimubaho ejo bakavuga ko ari njye umusenyeye kuko nanjye nasenye ubwo rero aho ngaho
nibwo inda yanjye yavuyemo mbihisha amarene, turakomezanya n'umugabo, incyuro zigeretse akambwira amagambo mabi akomeretsa, ibintu nk'ibyo, amagambo amwe asesereza, akambwira ngo impamvu ngo nashatse ngo ntaranasambanaho, ngo ubwo ngo nari narabuze n'abantereta, ibintu nk'ibyo byo kumfobya. Akambwira ngo niwe wankuyeho umwaku, ibintu nk'ibyo, ariko ibyo nge nta n'icyo byabaga bimbwiye, igikuru ni amahoro. Umugabo tubanye na mw'ubwo buzima, umugabo akibona akazi, urumva ruko ndakumva cyane, yahise agira gutya, ahambira varize yamanura imyenda, adusiga nta kintu cyo kurya dufite mu nzu, ansigana abana 3, sibyo? Umuhungu wacu w'imfura yari yagiye ku ishuri, udutoya aritwo turarira ngo dade tugurira irindazi, afite amafaranga yahembwe. Yaragiye, urumva, yaragiye. Abagabo, hari abagabo batagira santima, hari abagabo batagira urukundo muri bo. Ansiga mu nzu y'abandi aragenda. Yamaze iyo ngiye ibyumweru bingahe 3. Asange hantu narahimwe, arampamagara ngashaka kugaruka mu rugo, asange hantu narahimutse, nahavuye mfite ibikomere, havuye abaturanyi bati dore wa mugore umugabo aramutaye, bimeze uku, njye ndimuka tujya gushaka akazu k'akagondano mbamo n'abana banjye. Ubu ngubu tukabayemo, urabona uyu munsi ndiyubatse, icyo gihe nzanye ifoto y'uko nari imeze na stress, wagira nari mfite imyaka nka 40, sibyo? Akazu tukabayemo kubera uguhangayika, inkoni zambayeho nihahamuka. Njye nari mfite ihungabana ku buryo ntasuhuzaga n'umuntu w'umugabo. Umugabo wanjye yarampfuhiraga ku rwego adashaka ko nkoramo, inzira naba ndi kuyinyuramo ari inzira ntoya, atari kaburimbo, inzira ntoya naba ndi bubone ndi buhuriremo n'umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo wenda ansi tuziranye namusuhuza, abo usenga budasenga. Iyo nzira nahitaga nyikwepa kugira ngo umugabo ataza kuba yabona ko nasuhuje n'umugabo, inkoni zikanyiyicira. Nakuze ntasuhuje umugabo, nakuze ntasuhuzanya ndi umukobwa, ndinda nshaka nirinda abahungu. Icyo gihe nirinze abahungu ku bw'agakiza gakomeye nari mfite, vuga ngo ejo hatagira umuntu ntera inda ndi n'imfubyi nkabura n'iyo nyijyana. Icyo cyari icya mbere kindinda. Ikindi, ejo hatagira untera inda, umwuka w'Imana agaseba, itorero ry'Imana rikajyaho igisebo. Ibyo byose mbyirinda. Nshatse n'umugabo, inshuti nari mfite, baba abapapa bangiraga inama, baba abasore basanzwe twasenganaga icyo gikundi, abo bose yabaciye mu rugo rwacu, n'abagore baca mu rugo. Twakuze dufite urugo rutagira abashyitsi, rutagendwa kubera umugabo akavuga ati abagore barakuganiriza bakwangiza imico mibi, abagabo nabo bazagutereta. Arushaho kugenda ankinga kujya mu bantu, kugeza ubwo gukora byabaye ikibazo. Nkimara kujya gukora nabwo ankura nyine mwako kazi uko nababwiye. Ejo bundi rero barikoza aragenda. None ko yagiye, ndagira ngo abantu bangira inama uyu munsi wa none. Yaragiye mu ibyo byumweru 3 aragaruka, duhurira ahantu turicarana njye nawe, ambwira ngo yavuye mu rugo aragenda, mu byumweru 3 arongera aragaruka, mu byumweru 3 arongera yaragiye, utazi aho yagiye, atanakubwiye, habe na hato, yarazinze igikapu ubona aragenda. Agarutse, agaruka mbona yarabaye nabi, yarabaye nabi. Tavuga se ko ameze nabi, byagenze gute? Arangije noneho, kuko we yakundaga kumbwira ati wowe isi izakubona, isi izakota. Akunda kumbwira amagambo mabi, afite target yahoraga ambwira kazanta akagenda. Kambwira ati wowe nzaguta isi kote, izakota. Ariko kubwira, akaba ari kwambwira. Kandi ubwo wese yambwiraga ngo isi izanyota ngo azanta, ari uko mugiriye inama nkamugani dukora uku, tugira uku. Yambwira ati ndashaka ko wicara ukarera abana, ntabwo nshaka kureresha abana umukozi. Kabaga ati umukozi yarera abana, nti n'abana baba ministeri barerwa n'abakozi. Ariko ibyo yabikubwiye nyuma yuko agarutse? Ibyo ngibyo yabimbwiraga mbere ataragenda. Muri uko kugaruka kwiwe yagarutse numva narakomeretse ruku, mfite igikomere. Ndamureba ndavuga ati dadi, watinyutse kuntana abana?
uzi ko ntafite mama, ntafite data, ntafite nyogokuru ncira abana. Uratinyuka urabata, uratinyuka unta mu bukode mu nzu y'abandi. Yego. Ndabimubwira atumbabarire namabwire bambwiraga ko aho uri gukura amafaranga ari mu bagabo, kuba wagiye gucuruza ariko nukanicuruza ibintu nk'ibyo ambwira ngo namabwire, ariko yumviye amabwire. Ese none buno ko wabyumviye uyu munsi wa none ni igiki kiguteye kumva atari amabwire? Ati nyine nkurikije uko nakwishakiye ninjye wagushatse, ibyo utakoze uri umukobwa ntabwo wabikoze uri umugore, naje gusanga ari amajwi y'abantu bashaka kudutandukanya. Aramubwiye nti rero genda nzabitekerezaho, niba ari ihungabana mfite abantu bangira inama, naryama nkabona agiye kunkubita ishoka. Icyo gihe twaragiye mubwiye ko agenda ko nzabitekerezaho ko agomba kugaruka. Nzabitekerezaho. Iryo joro ndyamye mpishurirwa nkubitisha afashe ishoka gutya agiye kuyinkubita. Bivuze ngo buretse gato, bivuze ngo umugabo yaragiye aragaruka aje kugusaba imbabazi ko agaruka. Nyuma yaho arongera aragenda, ariko mbere yuko agenda mu bwenga uzabitimanza ubitekerezeho, urota gukubita ishoka. Nyagasani, ndota nkubita ishoka. Ikindi gihe nabwo mu yindi minsi ikurikiye ndota agiye kunkubita icyuma, abantu barakimwaka, ngo ahubwo we mbona abantu baramukubisa araraba. Urumva ibyo ni ibintu nagiye ndota kuri we. None bya bintu narose abantu bangira inama, niba ari satani, niba ari iki, niba ari Imana imburira bangira inama, ibyo bintu nagiye mbona. Aho ngaho nibwo namuhakane ndamugane ntabwo nzabana nawe. Ndamugati uzishakira undi mugore. Ariko ni umugabo w'isezerano. Ni uw'isezerano, twarasezeranye mu rukiko no mu rusengero ahantu hose. Yego. Ndamubwira ati wowe uzishakira undi mugore, nge ntabwo nzongera kubakana nawe. Nuko umugabo arangije nyine akantuka, namubwira gutya akantuka ibitutsi, ngo abakurongora, ngo ndabazi, ngo gutya, agahita ambwira abandongora. Iyo namuhakaniraga ko ntazongera kubana nawe, agambwira ati abakurongora ndabazi, bamwe agafata n'amazina yabo akayavuga. Nkumva nyine ari kuvuga abantu twagendanye n'ubundi abantu nakuze ngendana nabo dusengana, akavuga ko nyine ngo ati barasenga, ati jya wivuga ubwawe ntukavuge ngo barasenga, ati basenga ibiki kari abapagani. Ngaceceka. Aho ngaho rero twagumye muri ubwo buzima, twavugana akantuka. Urumva yari yantaye mu nzu y'abandi, asiga fotoye ibikoresho bimwe, arabifotora ibindi arabijyana, asifotora ibyo ajyanye. Yambajije intebe, urumva akazu nagiye kubamo ntukajyamo intebe, narazigurishije zimfasha kwishura inzu yo tugiye kubamo. Izo ntebe n'akabati, akabati ko yigeza n'akamenagura arakajonjagura, karimo ibirahuri barabituraguritsa kubera umujinya. Yankubise urushi, ahita asohoka ngo agiye kwiyahura, amenagura n'akabati asiga kamenaguye. Ngiyi niyo nzu nagiraga, ye papa arakamenagura, nakagurishije nta n'ibirahure bikibamo. Akubwa ngo iyi niyo nzu nagiraga? Ngo niyo nzu yari afite, ye papa arakamenagura, ahita agenda ngo agiye kwiyahura. Uyu munsi wa none rero mwirukaho, vuga nti mu ntabara umugabo agiye kwiyahura, abantu baramugarura, ati wa mugabo bigenze gute? Abantu bageze mu rugo, ati wa mugabo kukumenaguye aka kabati, bivuze ngo uyu mugore y'umushikira niwe wari kumenagura. Uyu munsi wa none rero umva ikintu kiriho ruko. Abantu bangira inama, sinanze kubaka urugo. Imyaka yanjye abantu barayibona, sibyo? Ko biri kose ndakuza, ariko ntabwo ndasaza cyane ku buryo nta kubaka urugo. Ese mfata umugabo tubana, ari kumbwira ngo muri iyi Noheri, kuri iyi Noheri arashaka ngo kugaruka mu bana. Yagiye afite akazi, nta nakagifite, yaragatakaje. Uyu munsi wa none nta kazi afite, bivuze ngo arashaka kuza aba ari ngewe umutungana n'iki n'abana gutyo nyine, ngomeze nshakisha ubuzima. Ejo nibyemera kuri we akabona kandi kazi, azanyicaza mu rugo cyangwa nante. Ibyo nibyo ubwo rujijo mfite. Hanyuma nkibaza ngo uyu mugabo ambwiye ko kuri Noheri ashaka kugaruka mu bana be, kuri iyi Noheri areguwe, ejo bundi niteguye umugabo. Ese nsubirane nawe nanga se mureke akomeza inzira ze, cyane ko nta gisha. Ariko wavuze waje no kuvuga ko kuri Noheri y'ubushize n'ubundi ngo yari ahari.
kuri noheri y'ubushize noheri y'ubushizeho noheri y'ubushize ubundi mwari mwarashwanye ariko ataragenda twarashwanye niba yari yaragiye ntabwo mbyibuka ariko ndumva twari turi gushambagurana ntabwo mbyibuka neza ariko kuri iyi noheri arashaka yuko ngo kugaruka hehe mu bana be ngo amfashe kurera iki abana mu kumfasha kurera abana nta kazi afite ese ntari bunce ku nshuti nanone zanjye ntari bwongere kunkingiranira mu rugo ese ntari bwongere kunkubita ati iyo uvuye gushakishiriza ubuzima ni uburaya uvuyemo icyo ni ikintu ndi kwibaza ese yarahindutse muri iki gihe amaze kingana n'umwaka tutabana yaba yarahindutse ibyo bintu bimbereye ihurizo umutima umwe uri kumbwira ati ubaka urugo subirana n'umugabo undi mutima nkagira ubwoba wa muntu ugira kamere icyo afashe arakigukubita nkibaza ngo nsubirane nawe nkora iki abantu bangira inama icyo kintu ndumva ntaracyakira ndi kubitekereza n'umutwe kandi yego bivuze ngo abantu bakugira inama bitarakomera ndetse we ku giti cyawe se ahubwo we wumva koko wumva mwasubirana cyangwa wumva udashaka kongera gusubirana nawe yenda kugira ngo tuze no gufatira n'abantu bakugira inama tuzi ko akenshi niba amaze umwaka yaragiye umenya abana bawe umenya buri kimwe cyose ukakimenya nk'umubyeyi wita ku bana be ndakeka ko ari wowe ushobora kuba wabasha kwifatira umwanzuro ndetse ko hari n'abandi bagiye babaho mu buzima nk'ubwo ubayemo umugabo akaba yagenda ukaba wasigarana abana bawe ukabitaho Imana ikaguha umugisha kubera abana bawe ni ikihe kintu rero ushaka ko bakugiraho inama ndetse kugira ngo tuze no kuba twagana no ku musozo w'ikiganiro ikintu nshaka ko bangiraho inama ese nkora iki naramubwiye ati tunyuze ibintu mu miryango nko kuva yagenda nta muryango we uretse mabukwe wenyine wanjye niwe wamvugishije ababaye cyane kuko mabukwe we ni inshuti yanjye ni umukecuru arashaje cyane ari mu myaka 75 ariko we yarambwiye ati kuki mwasenyura urugo byagenze bite we namubwiraga guhura nabyo akambwira ati hangane uyu muryango ni kumera ati dore nkusaziyemo ati nanjye umugabo yari yarantaye atageze aharagaruka tubusa ntidusazanye nuko atagera aho namushatse nta mwana bafite mu nzu cyetse umuhungu umwe niwe bagira mu nzu abo bashiki be bose barashatse bashiki biwe nta numwe wigeze ampamagara umugabo yantaye kugeza izi saha ntawe uzi uko umwisengeneza we ariho ameze ntawe kuva umugabo yagenda nta mwene waba urampamagara ngambwira ati twamenye ko umugabo mwatandukanye kandi barabizi ko twatandukanye barabizi ese uyu muryango utankunda ngo unkundire abana mukomezemo cyane ko niyo narwanaga ishaka bavugaga ko abana ngo bagomba kurindira imyaka 7 yagera ko aribwo bajya mu wa mbere kwiga ngo amafaranga ntiyazaboneka bajeraga urugo rwanjye bafite izabo ngo akaba aribo bayobora urugo rwanjye bashiki biwe nibo baruyoboraga none ngiye navuguruza umugabo akabwira abashiki bati umugore yabyanze abana yabashize mu ishuri yego hanyuma yenda tuvuga urugero rwa hafi wavuze mu kiganiro cya dutangira wavuze yuko yakubuzaga kujya mu kazi yakubuzaga gukora akazi akavuga ati ntabwo nshaka ngo ujye mu kazi utazagenda uca inyuma cyangwa se ntazareresha abana banjye umukozi ese nta mpungenge ufite ko naramukaje yumvishe ko nta kazi afite ubu nta mpungenge ufite ko naramukaje noneho azahita akubwira ngo ntabwo nshaka kuzongera kuva aha ngaha nta kazi afite niwe wenyine uzaba ufite akazi wavuze ko nako kazi ufite kadafatika ntabwo gafatika ntabwo ufite ko naramuka aramutse aje ukamwemerera akagaruka mu rugo ko yazakubuza akazi noneho mugahita mwicwa n'inzara burundu ubwo icyo kintu rero nicyo kiri kuntera ubwoba nkanatekereza ngo uyu mugabo unyishuza intebe anyishuza nk'ubu ngubu intebe ngo nagurishije kandi nakuyemo amafaranga twimura icyo gihe nari umushomeri nta naho nakura 1000 mfite narazigurishije nkuramo amafaranga yo kwishura inzu
yego hanyuma aracyazinyishuzana n'izi saha arwaye inzigo yazo turaganira tukaganira twakundanye wumva yabaye muzima mu kanya gatoya agahita ambwira amagambo amwe ancaririye nkumva ubwoba buramfashe nkumva kagifite mu mutima mubi none ejo bundi yambwiye ati ndaje nje mu bana banjye ndashaka ko twongera tugasubirana nyuma yaharangiye ngo ari kuzihana ibyo wakoze byose ariko akubwira ngo uzihana ngo nge ndabizi ngo uzihana ngo do akirahira mu izina rye ngo ni ukuri kw'Imana uzihana uyu mugabo bivuze ngo yampfuhiraga turi kumwe umunsi ku munsi uyu munsi azi ko maze umwaka nibana azaza mbarira abagabo bangana ikimaze kuryamana nabo ariko akubwira azaza avuga ati uba abagabo mwaryamanye sinzi umubare wabo barondora ubashira ariko akubwira niko azambwira nibyo ngende gutekereza bivuze ngo naramuka agarutse azakubaza abagabo bose mwaryamanye none atangiye kunyatuza ibyaha ntakoze atazi nanakoze none njyewe burankunda bivuze ngo icyaha cyambere yakubwiye yagushinjije ngo warasambaye anshinja ko nsambana yego urumva kanshinja ko nsambana ikindi ananshinja ngo ndikinisha umva ibyo bintu ambwira ariko akubwira ari umugabo wawe ari byo ambwira ngo yabuno ngo yagiye mu kirokore buno yafashe Bibiliya ngo yaragiye mu kirokore yego hari n'abahanuzi ngo bamuhanuriye ko mfite umwana nasize ngo iwacu kandi aho iwacu ntaho n'uwo mwana yanshatse umugabo wanjye ubwo arabizi yazana aha ngaha akabivuga niwe wanshatse niwe mugabo kuva mvutse nabonanye nawe cyakora ibyo byarabimbwa arambwira ati umuhanuzi wabimpanure namucyahiye kurambwira ngo uwo mugore yari afite umwana iwabo none ndamubwira nti wowe rero nujya ujya gusenga ntukabaha ibyifuzo byanjye ujye ubabwira uti ngewe mu nsengero mfite icyifuzo gusa ntukababwira ibyo kuko iyo ubabwiye dataye zanjye ukababwira ubuzima twanyuranyemo ukababwira ko uri gushaka kugaruka mu rugo nkanga bahita bimajina uwo mugore uri kwanga ko umugabo agaruka kafite n'umwana no hanze bakimajina ibindi bakabiguhanurira impungenge mfite uyu munsi wa none nuko azagaruka noneho akubita mu cyicu akavuga ati aho kugira uyu mugore bamurongore kamwice birangire kuko we yakunze kumbwira ko azanyica yego yakunze kumbwira ngo aho kugira ngo mpfe ndi umusambanyi ngo nsambane ngo yaranyishakiye ari we mugabo tuziranye ndi isugi ngo mu kimwe azanyica ngo mbone ubugingo ngo we ajye kurya impungure mageragere ngo ariko ngafashe Imana kunyura ngo anyure ntiyandaritse ariko njye ndumva rero umuntu wakubwiye ko azakwica akajya kurya impungure mageragere ndumva atari ngombwa ko ngiye musubirana nanjye ku bwanjye mba numva atari ngombwa ko niba umuntu yarakubwiye ngo ntago nshaka ko ukora akazi yego vayo wicare mu rugo yego genda muri mu comment baze kutubwira nuko babyumva nabo ariko ngiye ku giti cyanjye ndumva wifatira umwanzuro ukwiye rwose ubwo rero ubwo nibwo bwoba mfite uyu mwaka nsubirane n'umugabo bivuze ngo ufite ubwoba ko yaza iramuka agarutse akaba yakwica cyane kuko ifuhagira ryo rirenga imbago rirenga ibikenewe rero nkibaza ngo none azamerera nabi yasize ndi umwadeperi uyu munsi wa none ntinkiri umwadeperi we aracyari umwadeperi ese azaba umwadeperi nanjye mbe wenda umwangirikani bizahurira hehe bizahurira n'ahandi azambwira ati subira mu idini cyangwa n'ubundi abe yamvuna n'akaboko cyangwa anyice n'ijisho kugira ngo ejo mbure ansigeho icyasha muri makeya kuko njye ndamuzi ubwo rero sinzi abantu bangira inama mba mfite ubwoba kujya mu muryango utankeneye udakeneye abana banjye birandushya birangora reka dusoze ikiganiro rero nizere ko abantu bakurikiye ikiganiro bakurikiyemo byinshi bigiye bitandukanye ndetse tuzaza dukora reka mbasuhuze mbahe ikaze mbifurize kugira ibihe byiza bigiye bitandukanye mwebwe muri impande z'isi zose zigiye zitandukanye abakurikira ibiganiro byo kuri Rukundo Empire ndabasuhuje mbifurize kugira weekend nziza tugiye kuba twakwinjiramo muri iyi minsi hanyuma nongeye kugirirwa umugisha wo guhura na Vestine tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane kumpa ikaze ndabashimiye uradushimiye yego amakuru y'iminsi rero amakuru ni meza ndashima Imana Yesu arandinze yego ko wari ubuze se
mbuzeho mba ndi gushakisha imibereho hirya no hino kugira ngo mbashe kurera bari abana neza. Yego, hanyuma twigeze gukorana ikiganiro mbona comment zigiye zitandukanye, ariko hano hanze hakaba hari abavuze ko hakaba hari umukobwa wagiye uvuga ko bavuga mu magambo uvuga ko ngo anuka, ariko nawe tukaba twarigeze gukorana ikiganiro muri comment bakaza kuvuga ngo impamvu ngo umugabo wawe ngo yagutaye ngo uranuka. Yego, sibyo? Yego. Uza no kuza gukora ikiganiro ahandi hantu nabwo icyo kiganiro baza gushyiramo comment ko unuka ngo yego. Ubundi ndagira ngo utubwire ubundi Vesti ubundi ku giti cyawe uranuka ujya winukira tuvugishije ukuri ruko ariko kanumve ndanukara se ko ntabyumva basi se ninde umuntu wanyumvira ruko kujya unsuzura wumva nuka nyamara ndahumura ahubwo cyetse niba mbyitiranya nge ndikumva kanumve no mu kwaha ndahumura ntabwo nuka. Urahumura sukuntu mwumura ndahumura byadanye niba ari umuntu wa mbere uhumura ni Vesi genda humura urahumura. Hanyuma rero ndagira ngo ubwo bumva nahumuye bakavuga ngo ndanuka ngo none ndagira ngo uze kutubwira ahantu ibintu byavuye byo kugira ngo bakuvuge ko unuka. Ariko reka nkubwire ariko hari ikintu kimwe maze no kwakira bwa mbere za hano kuri kamera. Ese n'urwango rw'abantu babakwanga hano ashobora kuza umuntu yaranagusabye ukamwima sinzi ko wanabyanditse yaragusabye ukanamwima. Yego. Anagahita avuga ati dore cya gisenza ahantu kigiye n'ukuntu cyanyimye cya gisenza ahantu kigiye n'ukuntu ati dore cyagiye kuri kamera cyaranyimye kanjye harabike ko kinanuka. Umuntu ashobora no kukura kati hararahita ahakura abagabo sibyo hari ukubona akavuga ngo ubwo ugaragaye ugiye kwicuruza agahita avuga kuje kuri agahita guteraho comment mbi kugira ngo uwari bukuvugishe uwari uri bukubwira utuntu twiza dukupa avuga turi muntu bavuze kanuka. Ngewe nukuri nabangiriye ishari ngewe Vesi ntabwo nuka habe na kirazira ntabwo nuka kirazira sinuka habe do no mumenya mba naboroshe sinuka mu kanwa sinuka mu mazuru nta hantu nahakeya nuka ubuhumekero bwanjye bwose ni normal. Ni normal agasani ni normal. Yego, hanyuma Vesi ubundi iriya ndwara yo kumva unuka ngo kunuka igikara ni iki babyita igikara? Yego, kunuka igikara. Ubundi iriya ndwara iva hehe mbere yuko tuza kwinjira ku muntu bavuze ko anuka? Iriya ndwara ibaho hari abantu banuka mu mazuru babaho. Yego, mu mazuru ukanuka mu mazuru umuntu akanuka mu mazuru. Hari abantu banuka mu kanwa nk'umugenzi umwana w'umukobwa kubera ukuntu yanukaga mu kanwa kwabaga ari uguhora ahekenya ibintu by'amashikarete sibyo ukumva umwuka we niyo yaborosate ukumva umwuka uranuka akumva anuka mu kanwa. Hari n'undi unuka mu mazuru buriya ni uburwayi nubwo bavuga ngo barabiroga ntabwo babiroga hari uwo baroga igikara sibyo. Yego, igikara gitandukanye n'ibindi hari uburwayi umuntu avukana umuntu akarwara ingese mu bwonko nge navuga ngo irani nk'ingese ku buryo umuntu yumva umwuka usohoka mu mazuru hanuka. Irani kirani ikibazo cy'uburwayi yavukanye n'ingese ari ingese mu bwonko nawe ngo ingese iyo yaraje nko mu bwonko hari ibintu runaka binuka ukumva umwuka w'umuntu uzarebe kumbeho imvura yaguye uzagire gutyo uzabona burya no mu mazuru havamo umwotsi uramwotsi rero uramwotsi hari abawugira anuka. Hari umuntu uguhumurira yaseka mwavugana ukumva kukake ko mu kanwa ni keza kumva ni keza karahumura neza. Ariko hari n'undi uvuga ukamenagurika umutwe muri kwasiteri tugendamo uzabyumva ahantu hari abantu benshi ntihabura uruntu
ahari abantu benshi yego ntihabura uruntu aha bari abantu benshi ntihabura ahari abantu benshi ntihabura uruntu Nyagasani uzabyumva rero iriya ni indwara hari uwo babiroga hari n'uba yarabivukanye ari umwana ntibabimuvuze akabura umukurikirana akabura n'umubwira ko anuka akabura umubwiza iki ukuri ngo amugirire impuhwe amujyane amubwire ati jya kwivuza kuko abantu muri iki kinyejana iyo akubonyeho akantu kabi aravuga ati awa akakagira ibanga akanga kukakubwira kugira ngo ejo utakivuza bityo kakubera ikibengero yego ujye abantu bakwanga kubera ako kantu yego abantu bakwange kubera ako kantu avuga turi mwiza ariko unuka mu kanwa nta kibazo ngo umukongo uko sinzabikubwira akaba ari inshuti yawe umuntu akaba ari inshuti yanjye yego cyangwa inshuti yawe yego ukaba uri mwiza utsapa wambara neza uteye neza uri mwiza ariko ukaba ufite defo yo kunuka mu kanwa akavuga tumva sha nubwo uri mwiza nubwo umeze uku ariko unuka hehe unuka mu kanwa cyangwa unuka mu mazuru cyangwa unuka mu kwaha mbese uranuka akabiguhisha akanga kukugira inama kugira ngo ejo utivuza ukaba umuntu normal none ukuzuza ubwiza budasanzwe ubu ni ndwara y'igikara iterwa n'iki rero ni umwanda ni ukutitaho ni iki ni ukuvuga ngo iriya ndwara y'igikara iriya ndwara y'igikara yego iba mu maraso harimo kutiyitaho kwa mbere yego kamemu kutabyiyumvaho ni ikibazo yego iteka niba ngewe ndi kumva ntari kunuka ntafite umwuka mubi wo mu kanwa kandi nzi ko ntaborosheje ntiniyiteho cyangwa ngo mbe nanajya kwa muganga ansuzuma mbwire niba umubiri wanjye ari normal ngewe nigeze mfata igihe cyo kujya kwa muganga njya kwa muganga njya kwa muganga w'indwara z'uruhu yego njya kwa muganga nyine ndamubwira ati nta kibazo mfite ku ruhu rwanjye ngewe nsuzuma umbwire ko uruhu rwanjye ari normal nagiyeyo bagukorera baragusuzuma bamara kugusuzuma bakakubwira ko nta kibazo niba wenda agiye kwisuzumisha ko waba unuka mu kanwa kuko ushaka kunuka mu kanwa ntubyiyumveho yego uragenda ugahumeka muganga akakumvira kunuka mu kanwa hanyuma cyane cyane ku muganga w'indwara z'amenyo niwe ukurikirana biriya bintu niba ari muganga w'uruhu ashobora kumenya ikibazo kiri ku ruhu rwawe niba wararwaye indwara za nyiramweru hari abantu uzabona barashishutse iminwa harabaye nk'umuzungu nyiramweru barabaye umweru iminwa yaratukuriranye ukuntu yabarabaye nyamweru biriya nabyo ni uburwayi bw'uruhu uragenda ibintu byose ubonana nande na muganga harimo kwa kwiyitaho warumbajije ngo ni ukutiyitaho iteka wowe ubwawe ntiwiyumvaho impumuro idasanzwe wigomwe kubaho ni ukwigomwa kwikunda hari ikintu bita kwikunda yego iyo wikunda iteka wikunda uvuga uti kanigomwe niba nari burya ibiro 2 by'ibirayi ndarya ikiro kimwe niba nari burya ibiro 2 by'igitoki ndarya ikiro kimwe ariko mbonane na muganga asuzuma ikibazo naba mfite ku ruhu rwanjye ndabona uruhu rwanjye rutari kugenda neza ese nuko rero bisaba kwiyitaho umuntu nuka buriya burwayi nuko utiyitaho ngo ubonane nande na muganga no kuba utabisobanukirwa ngo umenye niba unuka nacyo ni ikibazo baba barakuroze Nyagasani ego umukobwa umwe ejo bundi agira gutya akorana na Emirene ikiganiro baza kuvuga ko ngo hari umukobwa ukorana na Emirene ibiganiro ngo ariko ngo unuka kandi ngo ni umusitari abandi nabo baraza bavuga amazina agiye atandukanye yego abandi barameshuninga ngo ni Nyambo sibyo ese koko yaba ari byo buriya rero reka ubwo mwiza nka nkuriya burasuka umuhara bikaba buretse nkubwire icyambere cyo Nyambo sindahura nawe yego abantu bahuye na Nyambo bagahura nawe bakicarana yego nibo batubwira ukuri kubera ko nshobora kubihakana ngo ntabwo anuka ngo umukobwa mwiza kuriya igikara umuntu wakuroze wakwitumye
afata isura yawe akayigira ukundi kuntu yego akabona ntari bukugire igikara urabona nyambo ni inzobe akabona ntari bumuha isura y'agakara yego akavuga ati ubwo ntatari buba agakara akaba afitiye inzobe kamutera icyangiro cya cyangira amuteye hakaba ari abagore ntibacyumve ntibumve ko anuka nyambo yego ahubwo abagabo igitsina gabo akaba aribo bumva akanuka icyo gihe baba bamuroza umwuka w'icyangiro sibyo kugira atazarambagizwa none uwo musore uzakurambagiza unuka yaba ari uwahe biriya bintu rero byo kunuka barabiroga nyamba ahubwo ababishoboye abantu nibareke gutukana abantu bareke kuvuga ngo nyambo ntanuka ntagira gute ntabwo twese tubizi ntituvuze ngo aranuka ntabwo tubishigikiye kuko njye simbizi ariko sipoza yuko abantu hano hanze hari ikoranabuhanga ry'abarozi bahagurutse agahagurukira umwana mwiza w'umukobwa kandi njye nzamuroga icyangiro uzamugeraho yumva ari kunuka yumva aranuka nyagasani kandi wa wundi udafite gahunda kuri we yumva arahumura nta kibazo njyewe ruku nshobora kuba mfite fiyanse runaka yego umuntu akavuga ati njye nzamuroga ajya anukira wa fiyanse we wagera mu bandi ntunuke sibyo wagera mu bandi ntunuke ariko wagera ku muntu w'igitsina gabo kuko ari wowe ugukeneye ukanukira igitsina gabo yarakuroza ati wowe nujya ugera ku bagabo ujya unuka bibaho cyane yego ari umugabo wabikoze ari abagore babikoze ntabwo ari umugabo kubera ko ashaka kumutwara mugenzi we oya siba no kumutwara mugenzi we abagore bagirana amashari yego abagore iyo mvuga abagore bajya bumva n'abakobwa sibyo umugore niwe mukobwa umukobwa niwe mugore ni ukuvuga ngo abagore bagirana amashara akamureba nyambo urabona ni mwiza kavuga ati nanjye nzamuroga kunuka ajya nukira abagabo bityo ahera aho ngaho ejo rero umuntu yabyumva akaba bizanye hehe ku mihanda ahubwo uwo naseka n'uwabizanye ku mihanda sibyo atamuhuguye njye nkumvishaho akantu ntabwo nabizana ku mihanda ahubwo naguhamagara ati ngwino ngurira nkakubwira ati urangurira mfite akantu nshaka keza kukubwira ndashaka ko ungurira yenda nkabigutangiza ari urwenya rwo kukugurira ati nkubwire akantu keza ungurire kakugirira umumaro akubwira ntumva rero inshuti yanjye niba ibyo ndi kumva ari byo niba wenda ari kibazo mfite mu mazuru yanjye ndi kukumvaho impumuro itari nziza wese wakarabye nanga ntiwakarabye akamuhugura bene ako kantu ariko umuntu wamugazanye ku mihanda ndamugaye kuko nawe ubwe napfa azanuka sibyo yego nta muntu utanuka n'uwo muntu wabizanye ku muhanda ntabwo amaze kabiri atoga cyangwa umunsi umukobwa witwa DJ Crash avuze ko umuntu umwe mu basitari bakorana na Irene ibiganiro ko anuka ariko ntiyavuga izina ntiyigeze avuga izina ahubwo abandi baje bameshoninga n'amazina y'uwo muntu nuka urumva uwo muntu yaramuneguye hari ukuntu njye nshobora kumenya ikintu kuri runaka nkakibwira uyu akakibwira uyu bityo bya bintu ntabwo abantu bose bashoboye kubika ibanga umwe akaza none agatobora ati burya bya bintu ni runaka unuka ni runaka unuka akabara nk'ababivuze buriya byari ibyo cyabyare kugira ngo bamuharabike nuko umuharabika arega nuko umuharabika ashobora kuba nuka cyangwa se bamuharabika ariko njye ndatekereza baramuharabitse kuko nanjye ubwanjye baravuze ngo ndanuka ese reka duhere nyine nko kuri wowe nko ku giti cyawe ukimara kubona agakomenti bavuga ati rwose uyu mugore aranuka yego ibyo bavuga byose aba ari kunuka yego byumvishe gute njye bakivuga ngo ndanuka urumva bakivuga ngo ndanuka ugira ngo naraye ntageze kwa muganga ngo iki njyewe ugira ngo naraye ntageze kwa muganga kumara yiki iki ni igihaza naba nikoreye ntabwo ari wotamironi hego ko si wotamironi ntabwo ari wotamironi naba nikoreye nagiye njya kwa muganga byagenze gute rero byatangiye gute ndagira ngo mbwire iyo story neza naragenda avuga ati ngiye muganga bambwiye ko nuka nakoze ikiganiro ahantu kuri YouTube cyane komenti ziza zitandukanye ko nuka bakambwira ngo ninjye kwivuza kunuka ngo niyo mpamvu umugabo yantaye yego hanyuma rero muga ndashaka ko nsuzuma umenye koko niba nuka sha muganga
yarambwiye ati genda yarambwiye ati genda uzaze noneho utisize imibavu yego utisize parufe uzaze utisize parufe wowe wiyogere bisanzwe ubundi uzi wisiga agakotoro ukadahumura ubundi uzi yego naragiye rwose n'amavuta ntabwo nayisiza nakubisemo ikintu kirekire kitari bugaragaze ko ntisize kiramo ibintu bifunze hose ahantu wenda nacishije utuvuta nabwo tutapika ni mu maso nisizemo yerayo njya kwa muganga muganga yaransuzumye asanga nta kibazo mfite arangije arambwira ati rero buriya nabashatse kuguharabika kugira bice izina ryawe nyine yego ati nta kibazo ufite cy'uruhu ati rwose vese aranuka ati nta kibazo ufite rero abantu bavuze ko nyambanuka ni ishyari bamufitiye baragira ngo uriya mwana ye gukomeza kwishakira ibirayi ye kwiteza imbere ahubwo bakomeze kuri cya kintu ngaranuka ejo abantu batangire kuza kumwikomatika tumwinukirize usanga abaye ikibazo mu bantu arega nyambo ntanuka mpamvu nyamba atanuka sibyo umuntu ashobora kugusiga izina ribi by'ubwabyo ni uburozi arega uburozi si uko uzafata ikintu ugahereza mugenzi wawe bashaka kwica nyambo yego ushaka umuroga mu magambo ukabura uramuroza ukamwangiza nose ugira ngo ntiyamwangije yaramwangije ese ubundi ni gute umuntu yavuga ko abantu ni gute abantu bavuga ko nyambanuka nyamba kirana n'abantu bagiye batandukanye filime zitandukanye ubu habura n'umuntu n'umwe uza akavuga ngo nyambaranuka koko nibyo byo bamuvugaho ni ishyari basuguharabikana nuko umuharabikanisha ari bamugira bura wasanga nyambo yifitiye umutipu utwika bagira ngo bice n'ubukwe harya nyambo ni umukobwa baragira bica ubukwe hari icyo tumva se baragira bica ubukwe arega umuntu ntabwo uzandwanyirizaho ntakore nyamba akorera ku mihanda sibyo ni umusitari arazwi ntabwo nyambo azarwanywa n'umuturage nta muturage uzavira yikoreye agasuka ku mutwe ngo arwanye nyambo babandi ya timu bari kumwe izi ikivamo niyo izagira gute niyo izamurwanya rero icyo ukora umurimo ukora niwo uhuriramo nabwo intambara mu murimo ukora nta handi intambara uzazikura ubu ngubu hano wowe ubwawe uri umunyamakuru ntabwo uzarwanywa n'umuntu utari umunyamakuru abanyamakuru bagenzi bawe nibo bazakurwanya nibo bazashaka kurwanya yego kugira nyine udatera imbere bavuze ngo nyambo bashaka kumwicira ubukwe cyane rwose bashaka kumwicira ubukwe byanyabyo se none se uyu musore uzamushaka akamwambika impeta